Reka nyikemure. Ni gute ahantu tuzajya duhaba dukaraba? Ngewe nk'umuhungu ndahaba nkaraba buri gihe ndi mu mihango. Ni gute ngewe nimba noze ikiduke cyuzuye nkacyoga ejo, ubwo bivuze ko icyo kiduke kirimo amabase angahe nari koga mu byumweru bingana? Ukumva nimba ku munsi wo ku cyumweru ugeze muri ibyo byumweru bitarashyira ngo nongere noge, ntabwo ari wowe ujya koga kubera ko ugiye gusenga. Ariko niyo mpamvu rero mba ngomba gukaraba. Ya, nongeye kubasuhuza inshuti z'akadasohoka, abari muri Amerika, Australia, Uburundi, Amerika n'ahandi hose mu mpera zayo zose, mu Rwanda, muri Tanzania, mu Burusiya, mu isi yose, mu bihugu byose, abantu bakoze subscribe kuri Gaju Comedy, abantu mudukurikirana uko bwije n'uko bukeye, abantu mufite urukundo, abantu mujya mutwitaho uko bwije n'uko bukeye, abantu mujya musuhuza no gusura Agasikiri ku ishuri, abantu mukundana, abantu mufite umutima utabara, abantu mufite umutima w'urukundo, abo bose ndabasuhuje cyane. Amahoro y'Imana nabane namwe. Ikintu rero gitumye mbabwira cyangwa se wenda mfite akababaro cyane ku mutima, Gasikiri ubushize yagiye kubikuza amafaranga, araza agura amandazi amapakisha amapaki agera nko muri atanu, ayarya wenyine, yirengagiza abantu birirwa bamukurikirana, yirengagiza abantu birirwa bamureba, abantu amamega yabo yashiriye kwirirwa bareba ngo Gasikiri. Mwokagira Imana mwe, dore nguyu pe, ntabwo ngiye mubeshyera, nagira ikintu abivugaho mbere yo kugira ikindi kintu dukomeza tunavuga, abanze yisobanure ku bafana, ababwire impamvu agenda akajya mu iduka akagura ibintu akabirya wenyine, yarangiza akaza akanywesha igikoma wenyine akabima. Nguyu niyisobanure. Nanjye mbanje kubasuhuza aho muri hose. Mbere y'uko rero nkomeza uru rubanza ndi gushinjwa bwo kugura ibintu nkabirya njyenyine, nagira ngo uyu mugore witwa Gaju nawe mbanze murege. Ni gute afata varisi yanjye irimo imikufi ihenze, irimo imyenda imwe ya danger, akagenda akayifungura ngo ni uko imbeba ejo bundi ziherutse kumwicira utubaragasa n'utuntu tw'udukoko nyine twari turi kugenda, zikagenda zikaturya? Izo mbeba yazigize inshuti, kandi njye ntabwo imbeba. Niyo mpamvu naguze n'ipusi, nubwo yagiye mu rugo rw'abandi nyine gusambana, nkayikubita nkayicaye igataha ikajya kwa nyina. Gaju, ndakwiyamye. Nimba ziriya mbeba zari zigiye zikandira imyenda myiza ihenze, nawe ugenda ntazivutaguye, ziryamye hariya ziri mu bitaro. Ahubwo ibyo bikoma by'ibikira nyine, ugenda uzihe zororoke, ni akazi kawe. Genda uzondore, kuko nazikubise bitewe n'ukuntu zandiriye imyenda kubera amafuti yawe. N'ibindi bintu nzajya mbigura ntabwo kuguha. Ariko rwose njyewe reka mbabwire pe, Gasikirimo ndavuga ikibazo cy'ukuntu asigaye arya wenyine, akanywa wenyine. Dore nk'ubu nguyu ino jagi yari yuzuye igikoma, kandi igikoma pe nazindutse ngishaka, kuko nari maze iminsi mbona abantu bagitetse, rwose nkumva ndagishatse. Noneho kugira ngo yisobanure ku kibazo gihari, azanye ngo ibintu ngo by'imbeba ngo zamuririye imyenda. Njyewe ajya ku ishuri, reka mbibabwire neza. None mubwiye: "Gasikiri, wafashe iyo varize ukayizinga neza, imyenda ukayifata ukayibika neza, ko uruzi imbeba zinjiramo zikayifata zikayirya zikayicagagura. Koko njyewe ndi umurinzi w'imbeba zawe koko?" Aravuga ngo ipusi ngo yari ivuye ngo gusambana mu gasozi, iyo pusi yarayifashe. Iyo pusi hari umugore yari yarayishingiye w'abandi kugira Iriya ngo pusi igira imico mibi. Ibaze nuko nayifashe igiye gufata akabeba ku ngufu, kandi yakagombye kuba iri kukarya. Ni nayo mpamvu nahise nanayirukana ikajya kwa nyina. None si iyo pusi ngiye ko ntayibonye? Ubundi wagira akakubeshya. Ubundi se wari kuyibona gute umutima wawe uri mu bigo? Ese uzajya ubeshyera abantu, nurangiza ugenda ufata n'ibiremwa Imana yagiye ikarema ikabishyira ku isi tutazi ukuntu yabihashyize? Ndebera n'ukuri ukuntu ipusi bireba neza pe, ariko akifata akavuga ngo ipusi ngo bavuye ngo gukora ibyaha. Iriya pusi yo urayizizi? Iriya pusi ikora ibyaha n'ibindi by'ubuntu. Ese Gasiki, buriya reka nkubwire pe, reka wenda tuganire, wenda tutanatongana. Buriya muretse, ariko buriya na kingi ntabwo iri kuvuga neza nk'izi ngiyi. Wazajya niba ugiye kujya ku ishuri ukicara ugakoresha inama y'imbeba, ziriya mbeba ko harimo iyivuga ngo ijya igufana, ngo iragukunda, ko ari nayo igenda igafata imyenda yawe ikagenda ikayihereza bigenzi byabyo bikayicagagura, kandi nta nubwo biyicagagura, hari imwe iherutse gufata ikabutura isa nk'iyi ngiyi ugira irayigera, kandi ngo ni wowe ngo wari wasize ngo ubivuze. Oya, ziriya mbeba nabonye zarihaje no kujya mu ma make-up yawe, ziragera zikikoraho ngo zabaye insirimu, ngo ziri gukora fashion. Uri kuzikamera kuri ya telefone yawe, ukagenda ukazikamera zigenda zinyonga Mombasa, Nairobi, Ngoma, Kigali, Ngoma, Kigali, gutyo gutyo. None se imbeba zisigaye zisiga ku munwa nazo? Nazo zisiga ku munwa, zigashyiraho na tiro y'umweru, kubera ko ziba zisa umukara, zisa umweru zigashyiraho iy'umukara. Uri kumva zagiye zibaransinga, ni gender tiro balance. Imbeba se? Imbeba. None se kariya gapusi kariko nabonye kari kasize utuntu ahangaha gutya, mbona kari kureba neza, kifite utwiso Ipusi se twiza. ko ari ukugira ngo yattractinge nyine utubeba tw'uduhungu tuze kuyitereta ihita iturya. None nabonye isigaye ijya kutwinuza nyine. Ese Gasiki, wowe reka nkubaze ikibazo. Uri umwana mutoya w'uruhinja, ibintu byo gutereta wabibwiwe n'iki? Batereta bate? Ese ngenda bizi ko njya mbona imbeba n'ipusi arizo zibikora. Zikora si biki? Ziri guteretana. Ariko reka mbabwira abantu mukurikiye Gaju Comedy, ibintu byo guteretana ni ibiki? Ni bandike muri comment batubwire ngo Njyewe batereta bate. Mubishyire muri comment ibintu byo gutereta, kugera aho Gasiki avuga ngo imbeba ngo yagiye, ngo ipusi nako ngo yagiye ngo gutereta imbeba. Iyo pusi yagiye kuyitereta, none se yayibwiraga ngo iki? Yayibwiye ibiki? Iyo batereta ubundi bavuga ayahe magambo kugira ngo wenda tubifate tuvuga ngo baratereta? Nshuti bavandimwe, rero ikiganiro twari turiho cyari icyo ngicyo, ariko ndagira ngo mbibutse ko yuko muri ibi bihe bikomeye cyane, ibi bihe by'izuba, abantu mugomba kujya mubona amazi aje mukayavoma, mukayarunda, kubera ko bimaze kugaragara yuko hari abantu basigaye bajya gusenga ngo badakarabye. Ndashaka ko Gasikira icyo kibazo nacyo akibabwiraho, kuko nawe ubushize hari ipantaro yagiye yambaye, akigera mu rusengero mbona abantu bose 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 barahagaze baramurebye. Noneho tukimara gutaha, uwo muntu umwe arambwira ati: "Burya muzi ikintu twarebaga? Twarebaga ukuntu umuntu w'umusitari yinjiye mu nzu y'Imana, akinjira mu rusengero atakarabye, ariko twabonaga n'imyenda ye imeze nk'aho idafuze." Namwe munyumvire icyo kintu gikomeye gutya. Gasiki, vuga impamvu usigaye ujya gusenga utakarabye pe, utakarabye, ugatanga umuco mubi, ukigisha abantu umwanda, kandi umwanda uzi ko tuwamagana burundu. Icyo kibazo nawe gikemure. Reka nyikemure. Ni gute ahantu tuzajya duhaba dukaraba? Ngewe nk'umuhungu ndahaba nkaraba buri gihe ndi mu mihango. Ni gute ngewe nimba noze ikiduke cyuzuye nkacyoga ejo, ubwo bivuze ko icyo kiduke kirimo amabase agaye nari koga mu byumweru bingana? Ukumva nimba ku munsi wo ku cyumweru ugeze muri ibyo byumweru bitarashyira ngo nongere noge, ntabwo ari wowe ujya koga kubera ko ugiye gusenga. Ariko niyo mpamvu rero mba ngomba gukaraba rimwe gusa. Abahungu buriya ntabwo tujya tugira umwanda, ahubwo n'imyenda wanga kuyifura, ukavuga ngo urategereza ngo imashini zimeza, kandi uzi ko umuriro wahenze, bisaba amafaranga, bisaba n'ibindi bintu bigiye birenze. Bavandimwe, Bisa n'isabune imwe nyine y'amazi imeze ukuntu. Bavandimwe mukomeje kudukurikirana, Gasikiri hari ibintu ajya yisobanura mukumva ko ibyo bintu bitari kujyana. Ibintu avuze ngo by'ibiki n'ibiki, ibyo bintu avuze njye nta nubwo nanabisubiramo. Gukaraba murabizi ko ari umuco mwiza, ndetse byaba na ngombwa abantu mukoga mu gitondo, saa sita na nimugoroba, cyane cyane ku bantu b'igitsina gore, kugira ngo nimunyura ahantu umuntu ahite yumva akantu bita odeur nziza. Noneho Ndavuga mu Kinyarwanda, ntabwo twese tuzi Igifaransa. Agahumuro keza. Hari uburyo unyura nko ku muntu, ugasanga ahise avuga ati: "Oh, uno muntu kweri arahumura neza cyane." Noneho nk'abantu b'abagore akenshi mukunda kutwitegereza, murabona nk'ukuntu nyine nka Gaju mukunda kunyitegereza, ndabizi neza. Akakwirya nta muntu uri kukureba. Ahubwo Gasiki, wajya ureka kunsebereza imbere ya kamera. Ntabwo rwegeranye karaka uzajya ubwirwa ukuri. Data, reka mbabwire nyine, hari abantu ushize bambwiye bati: "Ariko Gaju, baturi keza." Aba bantu barakubeshe rwose. Baba bagiye kwa kugenda bagurira ibiraha, bamwe bagurira inzoga, bashaka ako gacupa inde si ukwitayeho kuko nagurira ukuntu uri kibi. Data, reka mbabwire, buriya nk'ahantu rata mukunda gukurikirana Gaju, mwe akenshi wenda muzandebe ukuntu nkunda nko gutambuka nyine, ngenda nigira gutya nyine, abenshi nyine baba bavuga bati: "Gaju batumeze nk'inyambo." Nubwo Imana, Gaziki. Ukuntu uri gukokeza ni ya nkoko, iriya nkoko izongera gutera amagi. Ushaka kurya kareti ngakumva mvuye ku ishuri, iriya nkoko nzayifata nyirambika hariya, nzane urwa rutsinga rwiza ryakawe, nzayikubita ku kibuno. Ariko Gasiki, kubera icyo ukunda kurwanya ibiremwa by'Imana yaremye? Oya, ntikajya yitwara nabi. Inkoko y'inkumi ifite imishwi ingana kuriya, umudamu muzima ufite abana bangana kuriya bamaze gukura, ni gute akora imico mibi yo kurya amagi? None se ubu ngubu ni Icyo ashinzwe ni ugutera, ntabwo ari ukurya. Afite ibyo yoyoza, ari imiceri n'ibiki byose n'ubunyanya baba bataye, ibyo yoyoza. Ntabwo yemerewe kurya amagi. Amagi ni ayanjye. Nshuti mukomeje kudukurikira, muri kumva yuko Gasikiri akomeje kugenda arwanya ibiremwa by'Imana yagiye irema. Urumva yarwanyije ngo amapusi, yarwanya imbeba ngo zimurire imyenda, none ageze n'aho avuga ngo inkoko ngo yaragiye ngo irya ngo amagi. Kandi mu by'ukuri iriya nkoko ukuntu ngewe nyibona, ni inkoko yagiye ifata umwanya wayo wo gushyira amagi mu nda, iragendana nayo. Sinzi uko mujya mubivuga, wenda niba ari ugutwita, niba ari ukugira ibiki, ntabwo nzi ukuntu wenda inkoko. Ngaranga inkoko igitwita. None si ifite amagi mu nda, biba bimeze gute? Ese uri kubona ukuntu n'akazingo kakatera k'akanyarwanda k'agakoko nyine, iyo gafite amagi mu rugi, n'ubundi ko gahamara akazingo. Data arangije nuko aravuga ni inkoko ngo hanyuma ngo igiye ngo guturaga hemze, mbyibuka guturaga amagi, ngo irayafata, ngo irayarya. Kandi rwose nta mu bwenge, agenda ajya aho dukunda kujya gushaka ibiryo by'inkoko, arangije ibiryo by'inkoko yanga kubihanga ibigenda ihaga. Mukomeze rero kudukurikirana, ubutaha tuzababwira n'andi makuru. Mwibuke gukora subscribe kuri Gaju Comedy. Like, share na comment. Mukomeza no gufata neza inkoko, amapusi ndetse n'imbeba ziri mu nzu. Buriya hari akamaro zigira buri kiremwa cyose Imana yagiye irema. Yego, ziturira imyenda tukanazikubita, ariko ntabwo ari ngombwa kwicira imbeba mu nzu. Muzajye muzitega umutego zijye hanze, muzikorere icyo mushaka. Ciao. Ciao. Ciao.